Baruda katubakire mpirimbanye katubakire mukomere mukomere papa wacu perezida barashinda yego yego dukomerane papa Sejikubu Fredi turagusuhuje cyane iby'umwereko nanjye ndagusuhuje cyane umuhungu wawe hano Titi Kanombe mu birindiro bya kabiri by'abaruda ahangaha ku muhanda twaraburanye ubushize naje kureba nakirwa na first aid niyo bampaye audience niyo banyakiriye yambwiye yuko wari uvugiye mu mirimo myinshi wari wagiye mu mirimo itandukanye biba ngombwa yuko tutabonana ariko agize amahirwe yo kubonana nawe turaganira ikiganiro cyari kiriyoshye kinini kirambuye twagiranye ibihe byiza cyane biryoshye bimeze neza twaraburanye ariko nizeye ko tuzabona na vuba nuvuka uhetutse uhetuye imirimo yose urimo urimo winyakuye ugira ibihe byiza Imana ikomeze gufasha amen amin amina ubu ndahugutse ndahari ndahabaye kanushire ku murongo wa satellite wa Ruda.